Dorega dorega dore nari wanjye ugahora utikanga, utirengagiza inkuge mu makemba, inyagira zandeza kure Nyabyungo, ijemba ry'inguge riragumira. Umushi yaturutse ishayi yaje yitwaje masotero, ageze Kabushinge bageze arakunda ashinga kaributufe isumba imisozi rwose. Yambuka Gacaca rero arakunda amanukira Kabirizi, afata urukoro kwa Rupfura y'iraro, ahuye n'inkware akibona umusoro. Mbikire neza Pawulo nawe aragenda Kanyabihango kwa Sebuyange sibagenze yabo Sebuyange ndetse yabo nawe garuyigana. Cyo si Sebuyange ndebere mwanira amaguru rero, umuntu umire kuri Rukarabishingwe aze duhurire kure Nyabyungo. Sebuyange yarebye umwana aramutumye se bwangu rero, ati genda ubwire Rukara bahure n'umuzungu kure Nyabyungo. Umwana aragiye se bwangu yasenze Rukara sibageze, aricaye Rukara rw'igikundiro rwose mukanyintana batatu yaruta mu kinyange cya Rutiruka, yicaranye gana bakemba n'uruyenzi n'abemeranzige. Ati waraye Rukara, ngatesura aho nawe mwana niki se wanyabusa? Ati umuzungu arantumye ngo muhurire kuri Nyabyungo. Ngati umuzungu witwa na Nyabusa. Ati umuzungu witwa Rugigana. Ngati yampaye inka bishingwe, umwami yampereye inka ikayenze. Cyo nyiri nkwega mwana wanjye ugenda umbwirira abakemba cyaruhigo bwiroroyanze, ujya kera umbwira bemeranzigwe karayumbwirira urukandagira, uti nimuze mumwitabe intana batatu yarutamunze. Barajya bakemba n'uruyenze, barajya bemeranzigwe n'urukandagira. Yatumije Nyiragatare ayitereka abakemba, iyindi yayiteretse uruyenzi, indi yayitereka bemeranzigwe, indi yayiteretse urukandagira. Cyo bakemba ruyenzi bemeranzigwe rukandagira, umuzungu arantumiye nindiza kugera i Burayi, ntimukanterekere mbadoga bishingwe. Bati humura Rukara rw'igikundiro rwase mu kanya, humura ntana batatu yarutamo, humura kinyange cya Rutiruka. Abahungu bajya mu mihigo, arahaguruka Nyirinkwaya ati ndi Rwema rwa Bisaga induru, ndisata isumba urukeza, narishe shengero rya Nyirarwaye, ndakuramya ry'intimba ry'abahutu bise Nyirabuhuri, maze uranzamure kwa Rugigana. Arahaguruka Munyaruhara ati ninjogora mihana ruhangara, narishe buri bihu rwikwirisha, ndakuramya ry'intimba ry'abahutu bise Nyirabuhuri, maze uranzamure kwa Rugigana. Arahaguruka bamanuka ati rinkeza murego Rugina, ndi nyir'urugero uvuga nk'indamutsa, ngeze mu nkomane za Nyakarengo, nubwo nazaga kuvuga imyata, narishe kanze Nyamugiharo na Nyiratiro na Beterakunga na Mushishi wa Mucuve n'umurengeye niko namugize, ndakuramya ry'intimba ry'abahutu bise Nyiraburi, maze uranzamure kwa Rugigana. Arahaguruka Rukara ati ndi Rukara rw'igikundiro rurwasemukanye intahana batatu yaruta mu kinyange cya Rutiruka, nk'abasore inkwaya n'abigaruka na Caruhinda na Nyiringabo na Nyamuromba na Rwigera kurenda, yemwe se nakari n'ijabo, ndakuramya ry'intimba ry'abahutu bise Nyirabuhuri, maze uranzamure kwa Rugigana. Nimuhaguruke Bacyamba, nimuhaguruke Garuyenze, muhaguruke Bemera zigwe, namwe muhaguruke Rukandagira, muze tujya kuri Nyabyungo dusanganire uwo muzungu. Numva mbwira amanaga bishingwe. Aramanutse Rukarabishingwe, yagiye gakure Nyabyungo, ahura n'umuzungu Rugigana. Rugigana ati: "Yamba Rukara." Undi ati: "Bishingwe, mpaye ihe mw'itonde, iyambu ninki wa muzungu we?" Arongera ati: "Yamba Rukara." Ati: "Niwongera kuntuka ndagusubiza. Yambu ni ukwamburwa abana. Mfite Nyirinkwaya na Bigaruka, mfite Cyaruhinda na Nyirengabo, mfite Nyamuromba na Ruhigira kuri. Sinshaka kwamburwa abana, nawe uriyamburire mba ndoga Bishingwe." Umuzungu atanasema nini, batagize ngo nawe uriyamburire, wiyambu ni ukwamburwa abana. Cyose Rukara wabishingwe, tanga inka zabitaho urugamba. Rukara ati: "Cyose wa muzungu we, ko wagira."